JNTV Show. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugeza kuri ya gahunda yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina. Tugeze ku izina Claudine. Ni nyuma yo kubibazwa n'umwe mu bakunzi bacu badukurikira umunsi ku munsi. Nawe niba hari izina wifuza ko twazagusobanurira, wabinyuza mu masaha hagenewe kwandika ibitekerezo, maze tukazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Claudina ni izina ry'abakobwa. Ni izina rifite inkomoko ku rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura ucumbagira. Ba Claudina bakunze kurangwa n'umutima w'impuhwe. Ni abanyamahoro, babanza gutekereza mbere yo kugira icyo bakora. Ni abajyanama beza kandi babasha gukemura ibibazo. Claudina ni umuntu wiyumva kandi ufite imbaraga. Aba afite amarangamutima menshi, agira igikundiro mu biganiro bye n'abandi. Iyo arakaye ntagaheranwa n'agahinda, ahubwo ashaka icyatuma yishima, arashyikirana kandi cyane cyane akunda kunga no gufasha abandi. Guhitamo akenshi ni ikibazo gikomeye kuri Claudine. Claudine ngo ntabwo ajya yita ku bwiza bwe ngo abutindeho cyane, ngo anyurwa n'uko ari. Ubuzima bw'amarangamutima kuri Claudine ngo ni ingenzi, kubera ko ngo guhungabana kw'amarangamutima ye bigira ingaruka ku buzima bwe iyo byamugezeho. Ubusanzwe ngo Claudine agira imico myiza, ngo usibye wenda ngo igihe urukundo rwe rwacitse intege agaragaza ibikorwa bitari byiza birimo kwigomeka. Ba Claudine ngo uba usanga bagira icyivugo kimwe aricyo niba unkunda unkurikire. Claudine ngo nta muntu upfa kumuhindura mu bitekerezo uko yiboneye. Iyo atageze ku cyo ashaka ararakara bikabije, ngo ariko nubwo buri gihe atagenzura amarangamutima ye, ariko azi guhita ayigobotora kandi agashobora kwihanganira ibihe bigoye igihe kirekire. Claudine ngo imyitwarire ye rimwe na rimwe ngo hari igihe ibamo gukabya, kuko ngo iyo bigeze mu gihe kirekire cyo kwirwanaho abenshi bavuga ko ari ubugome. Rero ngo iyo bigeze mu rukundo, Claudine ngo ntabwo yitangira uwo akunze. Aba akunze kandi avugisha ukuri. Claudine ngo ntakunda kubeshya. Claudine ngo iyo yakoze amakosa arayemera ndetse akanayasabira imbabazi, ngo si nka ba bandi bayatsimbararaho. Uwo yakunze arabimuganiriza ndetse akanabiratira abandi. Nawe niba hari izina wifuza ko twazagusobanurira, wabinyuza hasi ahagenewe kwandika ibitekerezo, maze tukazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Iyi ni GNTV Show, naho njye ndi Jean Paul. Niba utarakora subscribe, ukande kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizeho akamenyetso kameze nk'inzogera. Izindi nkuru tuzajya dukora zose zizajya zikugeraho. Turagushimiye.